Ikaze kuri RIV Entertainment twongeye kugaruka uyu wa mwanya twabateguriye kubazanira abatumirwa. Murababona n'abatumirwa babiri bakeye mu mujyi. Bakunzi bacu umwebwe bashyashya nimwe ndi kwibwirira mwebwe mukande subscribe, like, comment and share kuri iki kiganiro. Mwebwe mubonye video bwa mbere kugira mujye mubona izindi video, kandi nibino video igushimishije yihe n'abandi bayirebe. Niba utayikunze kanda comment ushyiremo igitekerezo cyawe, icyo twahindura, icyo twakoraho. Ariko abantu bafite ibikorwa byo kwamamaza, nyamuneka mutugane tubamamarize, kandi ibintu birakunda. Muhamagare kuri iyo nimero iri hasi ya RIV Entertainment. Dufite umutumirwa, uno mutumirwa so bwa mbere mumubonye kuri kamera ya RIV Entertainment, ariko umuco n'ukubibwira n'abashyashya nabo bakamumenya. Ese wowe witwa nde? Ibwira abantu badukurikiye kuri RIV Entertainment. Nitwa Habimana Papias, mudugudu ni nk'ibisanzwe twagarutse, abantu badukurikiye turabakunda cyane. Aho Papias mudugudu, nari navuze ko nzajya muhamagara mudugudu kuko nakazina nakunze yarakansobanuriye. Ubu ngo ngiye kongera mbaze n'uyu mugabo uri hirya, nawe naga ari ubwa mbere agaragaye kuri iyi kamera kuko yigeze kugaragaraho no mu myaka yashize, ariko n'ubu turacyari kumwe n'imbirimbiri ni mpaka hejuru. Mujye mutugana munarebe video zacu, munazisharinge kugira ngo tubone kuri ayo mafaranga. Nyamuneka niyo mpamvu abantu baducikaho. Oya nibyo umva twibwire nawe. Nitwa niyo mugabo Gabriel, nk'ibisanzwe nyine namwe murabizi ko yuko ari kajisho, bitewe n'impamvu runaka mwajya munyita Jibril bitewe nuko n'imyemerere yanyu. Jibril, ikaze ndabakiriye kuri RIV Entertainment. Ni igice cya kabiri rero cy'umuryango. Twari twasize tubabwiye byinshi ku muryango. Umuryango ikintu kiwugize ni papa, mama n'umwana. Ibyo byo twari twasize tubivuze, tubabwira ukuntu imiryango ya mbere yahuraga n'iy'ubu ngubu ukuntu ihura. Ibyo ni ibintu twasize tubabwiye hejuru. Ubwo ngubwo umuntu utararebye iriya video yasubira akabanza akayireba, ubundi akabona kureba iyi ngiyi. Aha, dukomeje kuri mudugudu. Ese ubu ngubu tugiye kuvuga ku ngo z'ubu ngubu ukuntu zubakitse, nicyo kintu tugiye guheraho. Ubundi ugira icyo ubwira abantu barimo kubaka bakubaka byanga, abandi bakagerageza bagahanyanyaza, ariko bakabona birimo kugenda byanga. Ndagira ngo ugire ikintu babwira. Urakoze. Icyo natangira mbabwira abantu bagize umuryango wabivuze, ni umugabo, umugore, umwana. Ibyo rero si ibintu bipfa kuza gutyo gusa. Nimba bavuze umuryango nyine bumve ko ari umuryango. Umuryango ubundi watangiriye mbere na mbere mu busitani bwa Edeni kwa Adamu na Eva. Abo nibo dukomokaho, aho niho umuryango wavuye. Bikaba rero ariyo mpamvu twese bitugeraho, umuntu baramubyara agakura akumva ko nyine byanze bikunze nagomba kugira umuryango we. Icyo nagira rero kw'inama abasore n'inkumi muri no minsi, nimba bashinze umuryango bagomba gukora buri kimwe hagati yabo bombi cyatuma umuryango wabo ugira ireme. Nimba hari bitagenda neza bakabiganiraho, bakabyumvikanaho, bakabyuzuza. Ibyo ngibyo bizatuma umuryango wabo ukomera cyane. Izo na za divorce twavuzeho mu gice cyaciyeho zizagabanuka. Yego. Gabriel, wowe urabyumva gute? Jewe uko mbyumva iby'umuryango yaravuze ngo ariko egera mikoro uyifate neza. Yego. Uvuga ijwi ryumvikana. Ngo divorce zikagabanuka nicyo navugaga, ari yarimo aravuga. Buri ikintu cya mbere mbona habamo ibintu bibiri. Yego. Jewe ntabwo nzajya gukunda umwana w'umukobwa
ngaze ngo mu cyumweru kimwe ngo tube turatandukanye sibyo hazaba harimo ikintu cyo kuvuga ngo nihuse guhita ashaka diregite sinigeze niga ku muntu kandi habamo gukunda ukagira igihe ukiga umuntu iyo umaze kwiga umuntu ukamenya n'icyo ushaka kugeraho wowe ukigeraho pe ariko nimba agiye ngukunze tukamarana ukwezi kumwe ntabwo uramenya niho wandi uzasanga divorce zibaye sibyo nibwo icyo gihe za divorce zizaba ukumva umuntu ngejo ngo bakoze ubukwe ng'icyumweru kimwe hano ngo baratandukanye mu by'ukuri mujye mukoresha ibishoboka byose n'abantu murimo murakundana cyangwa dukunda tujye tubanza twige ku muntu tunakunde igihe kirekire. Ese impamvu zisenyuka n'ayo madivorce abaho nuko baba batakundanye igihe? Ari nyine impamvu zitazisenyuka kuko umukobwa ashobora kuza akurikiye wa mungu ari cyo yamwemereye mu biganiro bagiranye yasanga ntacyo afite sibyo ejo mu gitondo agahita avuga ati giye binago byavamo cyangwa giye muhungu nabanzi ko yuko shatse umwana wo kwa Venuste umukobwa wo kwa Venuste kandi ari kizere yampaye sibyo nasanga nta kibereyeyo nkasanga ni nyamwigendaho niyo mpamvu uzasanga ingo kenshi na kenshi zisenyuka. Niyo mpamvu rero twakwiriye gukunda tudakurikije impamvu ngo umukobwa ngo namukunze ngo hanyuma ngo duhise dushakana. No, banza mukundane igihe kirekire ubanza unyige sibyo ushobora kukubwira imico yanjye iyo mico ndi kukubwira ari ukugira ngo ubashe kugira ngo ufatishe. Rero niyo mpamvu rero tugomba gukunda igihe kirekire tukirinda za ngo zisenyuka n'abantu badutahiye ubukwe ugasanga basigati iyo mbimenya habamo kuganira kandi ukagira n'umujyanama muzima. Ariko ubu ngubu ibintu by'abajyanama ntago biba bigikora kubera ko ubu ngubu habamo kwitoranyiriza bya bindi ngo mbere umuntu yagiraga umuranga ubu ntago umuranga nyine uratoranya niyo mpamvu nawe turatoranya ariko nawe uba ufite inshuti yawe ya hafi cyangwa ukaba ufite n'umuva na papa wawe waba utanamufite uba ufite nyokorome ku buryo wajyana papa wawe kureba umukobwa ariko ntabwo ugomba kumujyana ni ngombwa se kumujyana cyangwa wowe uhamagara umukobwa mukajyana iyo uvuka ukamubwira ati ngwino nkwereke umuryango ku buryo ushobora guhura n'umukobwa wenda ku wa mbere ku cyumweru w'ikindi ugahita umujyana iwanyu. Oya kandi naguhaye urugero ngiye nakubwiye ati nimba ukundanye n'umukobwa mukundana icyumweru cya mbere ukwezi kurashize sibyo ubu umaze kumenya ibisigisigi kuri we sibyo muhita mupangaho mu mezi nk'atatu ukavuga rero muri ya mezi atatu yari avuye gushira uramuga ati ndifuza ko nakwereka umuryango. Nawe ko abasore b'ubu ngubu bagira ibintu byo guhita bavuga ngo mu cyumweru no guhita urambika. Niyo mpamvu uzabona za ngo zitazisenyuka diregite. None niba muri ayo mezi atatu bitazahagerayo umuntu atararambikwa umukobwa ashobora no kuza akubwira ko yuko yifuza ko yuko mwabana aka kanya hari icyo akuzana ugasanga aratwite ukwezi kumukabona inda rwose ni imvutsi sibyo ejo bakavuga ati mutugudu uti rwose dore arabyaye ati samuzanye yaragize ute yarateye inda ugasanga babyise bya bindi ati ngo nderera abandi. Rero yatangiye kumva ayo magambo abona na wa mukobwa kandi yaramubeshye diregite urwasenyutse. Ibyo kandi izira ko nawe ubizi muvandi tujye tureka kunaniza ubwonko bwacu n'iki n'umubiri wacu. Nujya no gukunda nawe ndabona uri umujene ujye ukunda wabanje gutekereza sibyo. Urakoze ubwo sinzi uko byumva wowe gudu nawe ndimo kubona twamuniganye ijambo nawe natubwira. Baravuga ngo yihuse ibyara ibihumbi. Hari akantu Gabriel yavuzeho nyine ko kubigenza gake iyo ubigenjeje gakeya biguha n'umwanya wo gutekereza ukiga ku muntu nubwo kwiga ku muntu bisa nk'ibigoye ariko ugomba kumwiga ukamenya afite imico myiza cyangwa se afite mibi. Y'amezi atatu yari arimo avuga ntabwo imico ye waba wayibonye ariko nimba mukundanye umwaka umwe ibiri icyo gihe uba wabibonye. Aho rero rwose urumva mukoze mariage nta kibazo. Wowe urumva ibintu ari ukubigenza gake gake? Ni gake gake. None se abasore b'ubu ngubu urabona babikozwe? Icyo
ni nka bya bindi wa mukecuru yavuze ngo abasore bafite ubushyuhe ngo n'abakobwa bafite ubushyuhe. Ubwo bushyuhe rero ntabwo buzana ibintu byiza rwose, bajya babigenza gake. iri zuba urabona rirabasiga amahoro. Abitonda rirabasiga, ariko abatitonda nyine nawe urabyumva, barahutazwa naryo. None wabwira iki abantu barimo kwitegura kurushinga ndetse n'abarimo guteretana barimo kubijyamo, abihuta bo turabagarukaho. abateretana bo nanjye naraterese, yego ndamufite, uramufite biragaragara urakuze. buriya rero guteretana bisaba ko bigendamo gakeya rwose, n'umufiyanse wawe mukabigendanamo gake, mukabanza mukamenya ngo fiyanse wanjye akunda iki, nanjye akamenya ngo nkunda iki. Icyo gihe bizaduha umwanya wo gutekereza neza ku muryango wacu tugiye gushinga. Yego, aha barimo gutegura kurushinga, abarimo gutegura kurushinga nyine icyo navuze ni uwo mwanya niwo bakeneye wo kubyigaho neza kugira ngo babigendanemo neza. Pierre, aravuze ngo ati ni kwa kundi nyine ushobora kugira gutya izuba rikagushyira rikagushyuhira mu bwonko, ariko ntabwo biba ryashyushye no mu bwonko gusa, no hepfo bireba ryashyushye, sibyo? Niyo mpamvu abantu bitegura kurushinga pe, ni byiza. Ijambo ry'Imana avuga ati rwose abakoze ubukwe ni byiza cyane kuruta wa wundi wagiye kwa kundi, ariko nanone ntabwo twahakanira abantu ngo nuko ngo bashaka gushaka ngo tuvuge ngo nimushake. Ushobora no kugenda ukamutorara ugahita ugenda akarwubaka. Buri muntu wese ntabwo agira amahirwe amwe, sibyo? Amahirwe raza rimwe ngo mu buzima, amahirwe aza rimwe mu buzima, ariko hari igihe azana ubwa kabiri, ariko nukumva ibyo mvuze ngo wumve koko ari byo. Amahirwe azana kabiri, yena imise nshyuha kabisa. Niyo mpamvu rero ikintu tugomba kureba cyo gukunda, tubanze nujya no gukunda umuntu ubanze umurebe pe, sibyo? Ubanze wige ku muntu, uko umwigaho nawe akwigeho, sibyo? Imico yanjye nayuze, sibyo? Kuko urabizi kera nibwo bavuga ngo umuntu yarakurambagirizaga ukabona ushidutse ubona umugore bamukuzaniye, sibyo? Ubu noneho twarajijutse, ushaka kunzanira umuntu ufite ubumuga bwo kutabona, sibyo? Ngo nuko ngo wabonye ngo aturuka ngo mu rugo ngo rugize ngo rukize ngo rufite, ubu ngubu ntabwo bikiriho, sibyo? Ubu ngubu urahora n'umwana ukavuga ati tubirangize. Hari n'ibyo bihaye kuvuga ngo ntabwo ushobora gushaka umukobwa ngo tutabanje guhura, ariko buriya ntabwo ari byo, sibyo? Ntabwo ari byo pe. Guhura k'umukobwa n'umuhungu mwakwiye guhura mu gihe runaka, sibyo? Niho hazava bwa bushyuhe rero, akaba bya bindi byo kuvuga ngo tubigenze gutya tubane. Icyo gihe rero nava kwa Venuste yaje akajya kwa Morodoka, undi akajya kwa Bosco, hanyuma akaza gusoreza kuri Gabi. Gabi nyine kubera jyewe mukunda kandi nawe akaba atankunda, yikundira Venuste, azajya kuyigushinga da, kuko azi ko mwahuye. Nurangiza umubwira ati ntabwo ari jye utera inda nyine kandi mwarahuye. Wumva wese ko yuko ari muri urwo rugero rwo kuvuga ngo ntabwo ari we wateye inda, ndamusaba ko yuko agomba kumva ko yuko nimba warahuye n'umuntu akaba yemeye kugira ute, ukumva ko ari we wamuteye inda, akandi akaba ashaka ko mu bantu bikore nk'itegeko ujya kumuha umwanya wo kuganira nawe, hari impamvu yabiteye. Rero tukajya tugendera ku muntu ngo twumve ko yuko ngo igihe cyo gushaka ngo cyageze ngo duhite dushaka. Banza ubikire mu bitekerezo byawe, wimareke ese koko ngiye kuba umugabo, ese we muko, ese koko ngiye kuba umugore, ese numara kugerayo ugahura na Mukamusoni akakubwira ati warihuse, tubuzima buraryoshye, ntuzahita urusenya. None hari igihe ushobora kugera mu rugo da za ngutiya watinyaga kwambara ukajya wambara igitenge kitabutse, sibyo? Icyo gihe nucyambara ugahora na wa mwana ukabona ni isire yigendera, uzavuga ati koko narirukase. Niyo mpamvu rero tugomba gushaka twabanje kubitekerezaho neza, n'uwo tugiye gushaka tukabanza tukabiganiraho neza, tukabiha igihe nicyo kiguha rero gushaka noneho. Yego, aho ho ndabyumvishije. Noneho tutarakuvaho, ni iki wabwira abantu barimo kubaka rusenyuka?
ikintu nababwira cyo kubaka nyine ikintu nababwira kubaka barusenya ntabwo ari byiza gusenya urugo mwatangiye kubaka, habamo kwihangana sibyo, kuko iyo utihanganye rurasenyuka. umugabo yakubise umugore yakubise umugabo, ibyo bintu ndagira ngo umere abo bantu ishusho, nushaka unarebe muri kamera ubamera ishusho unarakaye, rikumva ubabwire imuzi, ubabwire mbese nanjye mvuge ni urabambwiriye ubundi duhita tujya kuri mudugudu nawe abambwirire. Bro jyewe afite umuhungu w'inshuti yanjye, simuvuga kuri ino kamera, ariko bro yakundanye n'umukobwa sibyo, reka mbivuge neza mu mvugo nziza yindi nakubwiraga. Barahuye babyara umwana wa mbere sibyo, babyara umwana wa kabiri sibyo, noneho amutera inda afite imyaka mike sibyo, bamugendaho ngo tuzamufungisha tuzagira uti, ariko icyo bita ngo finally umuhungu aravuga ati giye ngomba gukuzana nyina w'umwana. Si igikorwa yarakoze bro, yego, ariko bro giye ibintu byambabaje ni ikintu kimwe, yakoze ubukwe bwiza twaranakoranye ahari yiyumve yego sibyo, sinamuvuga kuri kamera, ariko umunsi umwe yashatse ko yuko bivugira kuri kamera, nzabivuga kuri kamera turi kumwe je nawe, urumva yararangije amukorera ubukwe bwose, ewa nakashaka ibyangombwa byose arabyiye, ewa umukobwa mbega habayeho kumuhata, umuhungu ahata umukobwa aramuhata paka mushatse, bakora ubukwe bibi ziravuga sibyo, yego. Niyo mpamvu umudugudu avuze ngo umwaka, kuko yamutenda ya mbere sibyo, amutera ya kabiri, abo bantu ntago yamukundaga, barakundana, ntibakundanaga yego sibyo. Icyo gihe bibaye umusaza umukobwa yaraje amugejeje mu rugo buri kimwe cyose, umuhungu wanjye ahari rwose akomera shikame, ndizera ko yuko Imana izamushumushika mu mugore mwiza kandi umukunda unamwubaha, urumva. Arangije icyumweru kimwe arambwira ati Rosheri wanjye ndabona ibintu bikomeye, buno buzima bwano hanze ni danje, urabona nta mwuguzi, nta cyongereza nzi, nta giswahili nzi, nta kinyarwanda nzi, nubwo mbanga ikinyarwanda ndakivuga nyico sibyo, yewe no kwandika, urumva no kwandika ni ikibazo. Twese mubo waha ikinyarwanda ngo bacyandike, na bano bize bano niyo bafata na bano ba ministry nabo ubwo bashyize harango bandika ikinyarwanda, ntago bashobora kwandika ikinyarwanda, ariko icyongereza bacyandika bakagishishimura rwose sibyo, yego. Umwana w'umuhungu amurihira ishuri ryo kwiga ibijyanye na saro sibyo, nagiye kure na mudugudu aramuzi, ni inshuti y'umuryango yacu, ndabeshya mudugudu, urakoze cyane. Arangije aramurihira ishuri amezi angahe 6, umukobwa umugore akajya agenda kwiga, yataha aho kugira ngo ajye kwita ku bana agahita yicabaye njya kwishakira ubusore, urumva. Umwana amaze kuza ameze neza, noneho uravuga ngo ngabana ngo bafite gwede, bayara afite icyo bita gwede bro sibyo, nani naramura ambwa ati garafre si fine kabisa, wakoze ikintu cy'igikorwa, twaramusuraga iwe akarkwakira uwo muhungu, ariko byanangazaga ko yuko byageraga isaha ya saa 7 atarataha mu rugo, nakaza afite kandi agomba kujya kwiga agataha saa 9, urumva. Urugo ruba rwasenyutse, rumaze gusenyuka, ubu se twamenya hari, ahubwo nzanamwegera rwose kabisa mubaza ati ese wa mugani mama bebe bimeze bite, yajyanye abana se? Abana nyine barajyanye, umwe barajyanye, icyo nzi cyo nuko yari afite umwana umwe babana mu rugo w'umukobwa sibyo. Bro tujya dukunda n'abakobwa bajya, namwe makobwa namwe mujye mwumva, nimujya mukunda umuhungu mukabona yaguhaye agaciro akabasha kugutera inda, ukabona arakujyanye sister, wagiye umuha agaciro kweri, man igihe birambabaza, man igihe birambabaza kabisa kuba wafata umwana w'umukobwa ukamukura iwabo, man uzi gufata umwana w'umukobwa ukamuzana ukamushyira mu mago sibyo, urumva, ukamushyira mu mago bro, yarangiza yamara kubona amaze kubona ko yuko ikibono kimaze kuza sibyo, ari byo bya bindi ngo ateye nk'igisabo nk'umukindo, mu gitondo akakubwira ati ntabwo uri umugabo mbwa, umuhahira kira kito
atazi kwigurira umumenya kuri buri kimwe. Atazi kwigurira mayoneze no kumva mayoneze byonyine ukumva ni danje. Navoka y'inote y'ijana yari yaramunaniye kuyigura. Nakaza afite naki yarangiza agataha ayo masaha bro. Bro ndakwemera uri umuntu w'umugabo wari wakoze igikorwa cy'ubugabo cyo kumuteturura ariko akarenga agasuzugura. Gusa jewe icyo mamyacyo ndabizi Imana izaguha umugore mwiza kandi ukuba sibyo. Niyo mpamvu nkubwira rero ingo gusenyuka bitangira aho ngaho. Jewe icyo mbona rero cyagakwiye we mukobwa nimba ubona uwo muntu sibyo atari type yawe reka kumutera igihe cyawe. Yego Reka guta igihe cyawe. Nawe muhungu nimba ubona umukobwa atari ku gihe cyawe niba mwaranaryamye ibyo ni akazi kanyu ariko reka kumutera igihe cyawe kiwe. Mureka agende nawe ugende uzahura n'undi n'ubwo ukunda nawe ugukunda sibyo. Kandi hari icyo bavuga ngo ubushaka nagushaka kandi nawe ubushaka nagushaka. Muri cyagiye rero wa wundi udashaka iyo mukundanye igihe kirekire mudugudu yavuze urukundo rugenda ruza sibyo. Hanyuma mukabumwe niko kuvuga ngo uyu niwe buzima bwanjye tugomba kurwubaka. Nubundi iyo mwagiye mu rugo mwamaje kuvuga uti uyu muntu niwe wanjye nanjye nduwe. Yes. Nta wundi muntu ureba ku ruhande. Yego. Kandi nekereza ko n'abagabo bajya ku ruhande ari ukubera ko ari ubugwari. None ni ubugwari ariko hari n'abagabo bakubita abagore. Ndareka icyo kidakizaho. Nacyo kivugaho tuvireho rimwe dusubire kuri mudugudu duhita tugana ku musozo. Reka nyivuge buri umugabo ukubita umugore n'umugabo mbwa. Aho ndagushyigikiye sibyo. Uzi impamvu ari umugabo mbwa ntago umugore wamushatse kugira ngo akubitwe. Umugore wamushatse kugira ngo bibyo ubwuzuzanye. Yego mufatikanye kubaka urugo rwanyu. Ntago umugore wamuzanye kumukubita. Manu uzi ko ushaka no gufata inka wayiyobora ari inka wayikubitira mu muhanda umuyobozi yakubona ugatujya kwita baribu. Yego nabwo urabyemera. Yego kuko urimo guhohotera. Niyo mpamvu rero bro nanjye sanze uri kunkubitira umugore cyangwa uri kunkubitira umwana. Reka tuvuge umwana ngo yakosheje kiye nakujyana mu nkiko. Niyo mpamvu rero gukubita umugore we mugabo ndabishimangira. Nanjye ninkubita umugore ribi zazinambikana cyanzakemera. Yego waretse umugore nimba ubona kunaniye cyangwa umunaniye we wafasha ishati yawe ugashyira mu ibaga nimba utanayifite ugafata envelope ugashyiramo ishati n'ipantaro ugasohoka ugaca bayimbi ukareka umugore akiberaho nawe ukabaho. Kandi abo bagabo bakubita abagore nabo ndi kubareba hano kuri kamera baza n'ubugoryi. Ibyo ni ibigabo biva gusinda bigasindira ku muntu batasindanye. Ariko buryo wasindanye ariko oya buretse tubanze tubwira buretse bavuga ngo uko mu rusyo ngo oya nyine buretse nabyo ndabivugaho. Ariko uwo mugabo ukubita umugore reka mbivuge nanjye niyambuye uyu mwanya wo kubaza. Umugabo ukubita umugore wiwe ni umugabo mbwa. Nanjye nsubire mu ijambo mugenzi wanjye yavuze. Niba wifata ukava gusinda ugakubita umuntu utanamuzaniye n'icyo wanyweyeho warangiza ukaza ukubita mu matwi ukubita mu matama, ndakugaye wikosore. Ubwo si ubugabo. Aha tubwire no ku bagore ubundi duhereza mudugudu. Urakoze cyane. Hari n'abagore sibyo. Yego umugabo akava mu kazi sibyo avunitse ababaye ahangayikiye urugo ahangayikiye abana yataha n'irasiyo yamuzanira 2,000 umugore mwiza ati dore 2,000 nibyo nabashiye kubona niyo nabwo nayatse akamubwira ngo narasiyo rimwe ngase ngo ndahaha gute. Hari n'abagore badashobotse. Umugore ugasanga aramubwira ngo umugabo mbwa aricyo nashatse kubatariye umugabo kubera n'uburakaye n'umunaniro yarafite sibyo. Buri akazi kavuna bro ni kiyede. Je nakoze kiyede nanjye nagikoze. Nakoze kiyede mutambonera muri iyi shusho. Buriya mujye mwubaha akazi k'ikiyede akazi k'igifundi. Buri umuntu ukora igifundi niwe muntu wa mbere uvunika ubaho agakoresha imbaraga nyinshi gwasarusha abakarani.
nibyo abakanye tuzabivugaho, reka kuzana tuzabigarukaho kuko hari kuko hari n'abakarani tuzanagaruka no ku bakozi bakorera amakampani ugasanga babafashe nabi, ugasanga noneho kujya tuzagenda tubigarukaho. Reka dukomeze kuri icyo ngicyo, sibyo? Umugore wese ajya ashimishwa n'irasi umugabo amuzaniye, najya reka kumutuka. Reba muri kamera ubivugane uburakare, ubivuge. Ndabwira umugore wese utanyurwa n'irasiyo umugabo wamuzanira nanyurwe, uwo nawe birutwa nuko nawe yajya haguruka akajya kureba izo mbaraga umugabo atakaza. Nkuko bavuga ngo twese ngo turi magirirane, sibyo? Ariko hari abagabo babuza abagore gukora. Twavuze cyagiye ngo umugabo mbwa. Yego. Uwo mugabo ubuza umugore we gukora. Yego. Nawe ni mugabo mbwa. Ntajye yemera rero nimba hageze amwaka yashaka kumuha. Ayamuhe kandi. None se nimba nkubuje kujya gukora kandi giye ninjiza icyatanu kandi ukeneye ko yuko umugore wanjye agomba gusa neza, sibyo? Noneho uratambutse utangiye kubona umugore w'abandi asa neza. Impamvu asa neza umugabo we niwo muhaye. Shyiraho mikoro kugira babyumve. Niyo mpamvu umugabo yamuhaye agaciro, aramwambika mu mafaranga akorera, aramwambika kira kitu wamubona agatavuga ati it's good, sibyo? Arasa neza. Ariko umugore ugaye umugabo akamutuka, jewe nuramukumbwiye ngo nazanye irasi itari shagiye nzakubwira ati rwose tubigezaho. Mu gitondo nzakubwira ati ngiye kuzana menshi nzagenda singaruka. Abagabo nabo bumvireho bigenze gutyo. Reka tugaruke kuri Mudugudu, ubundi turakugarukaho dusoza. Mudugudu, wowe urimo kubivugaho iki? Umugabo ukubita umugore ukubita umugabo, nawe gira ikintu tubwiraho, ubundi tugana ku musozo. Gira ikintu ubwira abadukurikiye. Jewe reka mpere ku basore n'inkumi, ntarajya ku bagabo n'abagore. Abasore n'inkumi bifuza kurushinga ikintu cy'umuryango bagitekerezeho neza, ntabwo ari ikintu cyo guhubuka. Umuntu iyo muri guteretana ibintu aba ari kukubwira, muba muzabana ubuzima bwanyu bwose. Wowe mukobwa rero nimba wumva ibyo umusore ari kukubwira atari byo utabyemera, hita umuhakanirira aho ngaho agenda abizi yuko utamwemera, utazagera mu rugo rwiwe ngo utangire uzane ibibazo umusige. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Noneho ngiye ku bagabo n'abagore. Umugabo ukubita umugore, uwo gihe ntabwo turi kumwe, ntabwo ibyo bintu ari byo. Wowe nawe muba mwarahuye mukuze, umubwiye n'umunwa wawe, ibyo umubwiye arabyumva, ntabwo aba ari umwana. Nimba yakoze amakosa mwegere uyamwumvishe, kandi ndizera ntashidikanya yuko ibyo umubwiye azabikosora. Abagore nabo batubaha abagabo babo ngo bazanye ngo iposho nkeya. Nabo barahari. Abo ngabo ndi kubareba. Abo ngabo nabo ubundi Bibiliya iravuga ngo udakora ntakarye. Nimba utagurutse ngo ugende wumve ukuntu gukorera amafaranga bivuna, bakaba bazanye ibyo 2,000 cyangwa 3, nimba ari byo babonye ubigaye kubera ikira. Ibyo ntiwabikoresha kandi mukarama. Ubu se nta bariho babibuzeho. Abo bagore rero ntabwo turi kumwe. Bake bubaha abagabo babo, haba mu byiza cyangwa se mu bibi. Niyo bagiye hariya mu murenge baba babisezeranye ko bazabana mu byiza no mu bibi. Yego. Wimutenguha rero, komeza umwubahe uko byaba bimeze kose. Wowe icyo nicyo ubivugaho. Mudugudu arakoze cyane. Gira ikintu ubwira urubyiruko, ubundi dusoza, turimo gusoza twihuta. Ikintu ubwira urubyiruko abanywa ibiyobyabwenge ibiyayura ubwonko niko bivuga, n'abari no kurushinga no guteretana, ubundi uhereza kajisho dukomeza duhita dusoza. Urubyiruko rwo mana mpora mbabwira yuko urubyiruko nirwo mbaraga z'igihugu dufite.
iyo tubabonye rero muri ibyo biyabiramutwe bari kunywa urumogi, bari kunywa za nzoga z'inkorano zigenda zikabica, bakishora mu bwiyandarike, bashatse akazi kabateza imbere, bakiyambika, bakarya neza, bakamera neza, nabo bagashinga imiryango nk'abandi bose. Urwo rubyiruko rutugane turwereke imirimo yo gukora. Imirimo irahari myinshi cyane. Hano wakiga gukamera, dufotora amakwe, dufotora ibiki, bakatugana. Tubura nabo, hari n'ibiraka tugira tukabura abo tubohereza kubera ko tuba twabuze abakozi. Batugana tukabereka ukuntu imirimo ikorwa, n'ama YouTube channel nayo yarahemba, n'izindi platform zirahemba, bakatwegera tukabereka ukuntu imirimo ikorwa. Gabriel, wowe urimo kubivugaho iki Kajisho? Kiba buriya rero umwana sibyo gende urubyiruko gihe umugani umurundi runera ikigongo. Mani jewe ikintu mbona urubyiruko nimureke kunkoba, ndabizi murimo murankoba, ariko ndabizi namwe uko mu nkoba hari icyo bita umukufu uzabageraho. Uwo mukufu mvuga ni wa wundi wahari haruguru. Umunsi mwe mwagiye muri ya nzu ifunganye nibwo muzamenya ati Kajisho yaratubwiye ati sibyo. Ubishaka azanyegere mugira inama. Rubyiruko ni mwebwe mbaraga z'igihugu. Icyo mwakora cyose mwa kino gihugu cyagena mugikoze, mugishyizemo umuhati n'ubushobozi cyagenda. Rero ikintu nababwira, mwirinde ibyo biyobyabwenge. Hari abo njya numva ngo inzoga ngo ni ibiyobyabwenge. Buri inzoga zibe ari ibiyobyabwenge, za Burarirwa, za Skol, mumbabarira ariko nago ndi kuzamamariza. Ubwo zavaho, nago zagakwiye siko nagakwiye kugigemurira amabutike cyangwa bimwe na bimwe, sibyo? Ubuze kayinywa rero ajya nywa agacupa kamwe yitahire, mukajye munywa inzoga ngo mugende musinde. Rwose nanjye nkufashe wankweye warangiza nkabona bya bindi tujya tubona ku mateleviziyo bacishaho by'amatabi, izo mogi, nanjye ngufashe nakujyana. Mu buzima bwanjye sinigeze nywa itabi, ariko inzoga narayinyweye. Nta cyiza cy'inzoga, nta cyiza cy'inzoga pe. Inzoga impamvu urayinywa ikaguteza kujya mu bindi bintu, ariko nimbona ufite imbaraga zo kubutakotorora inzoga wanyweye, wazihoreye kuba utazishoboye, ntazi ubushoboye. Rubyiruko rero mukura amaboko mu mifuka mukore. Ariko uzi ko yuko ubushize bambuye abantu, none hari ikintu cyitwa abamotari. Abamotari reka mbivugeho. Umumotari basiga barafatiranye abantu b'abadamu cyangwa abakobwa. Umumotari agatega umugenzi nijoro. Bano badamu bajya gukora akazi bijyanye nazo, hari abajya gukora kuri. Umumotari akaza akamubwira ati tugutware, ati umubyeyi akamubwira ati jya n'amafaranga afite, ngicaraho ngugeze imbere. Ejo byabayeho, ejo ari kera, nta ejo umumotari yambuye abadamu 4 kandi ari umwe. Yabambuye gute? Umva kuno yabambuye. Yego. Agafata umuntu umugenzi akamubwira ati ngicara kuri moto ngo nguhere ifuti. Nimba wari ugiye Kacyiru uri bumanuka nk'uno muhanda wa hano inuze mu Gakinjiro, agahita amunyuza ahantu hehe muri Gobyori, agahita amubwira ati ndumva mutangi baye ikibazo, akamubwira ngo icaraho, ati reka tuveho. Yamara kuva ngo murikira kamanga icaraho. Nimba ari ukuntu ngo babikora, akongera akamubwira ati ndumva ipine y'imbere igize ikibazo, akamubwira ati niza telefone akamurikaho. Yamara kumurika ngayicara kuri moto tugende. Akicara kuri moto mbere yuko umugenzi yicaraho, urabizi ko umugenzi atakwicaraho mbere y'umumotari. Akicara akibagirwa kumwaka telefone. We kubura yicayeho moto iba yaka, agahita agenda. Yamara kugenda agasura gufata wa wundi mugenzi bari kumwe. Akamugenza gutyo, akamucisha mu yandi Magobyori. Abamotari rwose ndabinginze, ibyo bintu birababaje pe. Ndabinginze na polisi y'igihugu cyangwa RIB, ibyo bintu mureba abamotari bakora ibyo bintu, mwibutsa n'abagenzi kwibuka gufata plaque z'ikinyabiziga agiye kwicaraho. Ubwo si ibyo bintu wabyibuka? Urabyibuka
wabuzwa n'iki kubyibuka se nimba umumotari agiye aza umureba cyangwa akajya hariya ibuka umurebere purake sibyo cyangwa nimba bimeze gutyo saa 10 ni gute umuntu akubwira ngo ngo rifite kari ubushishi ariko kugwara ifite mu gitondo cya kare buriya ni mu gitondo ni nimugoroba ni mu gitondo ni mu gitondo kubera ko moto zibari nkeya mu muhanda ariko nawe nagoreka nawe nukashyikira abamotari ndumva uri ku ruhande rw'abamotari oya ntago ndi mu ruhande rw'abamotari sibyo tujye dukora ibishoboka byose tuvuge ikintu ariko niba umugenzi amusanze ku muhanda akamuha lift ariko ubwo n'ubundi aba yamubonye wamba bari icyo kintu tukazakigarukaho butaha reka tuzakihindi inkuru sibyo wambare tukazakigarukaho tuzakigarukeho twamaje kukibonera n'ibimenyetso bifatika sibyo rero bakunzi ba RIV Entertainment mukomeze mudukurikire mukande subscribe abashyashya abasanzweho gukanda subscribe ni rimwe ubwo byararangiye abantu bafite impano abana urubyiruko abantu bakuze abantu bafite impano nyamuneka mutugane namwe impano zanyu zishyire ku mugaragaro zigaragare abazi gukina amafilime gutera amasiporo kuririmba impano iyo ari yo yose tushaka kuyimurikira abantu badukurikira kugira ngo impano yawe tuyikuze nubwo twaba tudafite ubushobozi bwo kuyikuza hari abafite ubushobozi babuze abana babuze abo bafasha abo ngabo nibo babona impano yawe bakaba bayibyaza umusaruro murakoze cyane ngewe wari uri imbere ya kamera ni Sisoko abatumirwa Habimana Papias Mudugudu niyo mugabo Gabriel cyangwa ku myemerere yanyu nkuko nabivuze Jibril murakoze cyane